twari mu rupfu ntiyumva icyo aradushakaho si ukwigomeka si ukwirarika si ukwimurika ni ugukora icyiza nyuma hari ibyo bavuga nibyo heavy gang just introduction uwiteka icyo adushakaho ni ugukora ibyiza ariko nitwumva kuko ikibi kiraganze icyiza none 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 dore dore Tubizi tukabikora tubizi ibyo nibyo tuzazira nikisho tutazi nizitabaho kuko bibira bamwe twara imiza yo tuyifite mu mitwe mategeko cumi tuyazi yose yararenze turendaho na yabuza uretse kuvunira ibiti mu matwi nta gisha kuri twe ibishya nibyo twishiriraho twishyira hejuru tudashaka kumva nibyacu turabizi kandi uzibyarakosoka nicyo kimukubyira So uri yumvaga byose abizi kandi ari wowe nyine ubishyira mu bikorwa bityo bituma toteza abandi kandi ari bo bari mu nzira nyayo ibyo byari ubwibone bicishijwe bugufi n'uhoraho uzi ibintu amwereka inzira akwiye kunyura umuntu wari mu rujijo kuko igihe cyari kigeze yahise yemera icya ariko twe intumwa zitaratumweho tuzi ibyazo turirengagiza tugapinga ko ingaruka y'icyari urupfu byahereye aho tuzibona mu rubanza bibi byaganze ibyiza ukibona muri jahanama Uwiteka icyo adushakaho ni ugukora ibyiza ariko nitwumva kuko ikibi kiraganze icyiza none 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 dore dore ntakindi dusigaje uretse gucirirwa witeka tukarimbuka Satani nako byamunyuze have gangs natwe nako tworoheye gusa icyo tuzi neza nuko nta cyiza twifuza uretse uzarimbukana nawe kuko hari icyategereje abantu b'ikige dufite ibibazo byinshi adukeneyemo benshi kandi aradufatisha nidusenga imana ngo imuturinde n'abasenga nabo bafite ibyo bashaka mukobwa wakumiwe ntabwo twagushakiye umugabo mu rusengero tire mukondo waze mini hejuru y'amavi utarakuraho nijingisi mupanye mana ntabwo ireba imyenda ireba umutima iyo niyo ntero tutabyemera dutyo nitwe bapaga nitwe tutazi imana bukari bukatugera mu ntoke payipa mu ntoki akumva ubutumwa bwiza aranga guzwa areba damu mwiza gospel music yabaye business ubutumwa bwiza ku isoko kandi yesu yarabutangiye ubono mu rusengero matura y'ishimwe kimwe cya cumi n'icyigisho cy'umunsi nshingiye ngejo nzajya kuvuga ubutumwa ikanarange bakirisitu ni mwiza gote kandi yesu ibirenge byari byarahiye umunsi umwe ariko yibonye byanacy'indogobe kuko yari azi icyamuzanye ibyo bakabikora birengagije matayo 7:23 heavy gang iraguha the feel uwiteka icyo adushakaho ni ugukora ibyiza ariko nitwumva kuko ikibi kiraganze icyiza none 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 dore dore ntakindi dusigaje uretse gucirirwa witeka tukarimbuka turi tw'umujinya Irafake iraj
Kumenya heko mbona bagituye ntacyo turusha bisodoma na gomora Tugotewe mu birori nk'abi Babuloni Bibiliya ntiziva mu ntoki ntidusiba mu nsengero Ariko ibyo dukora bisubiza Yesu Gorogota Ubugome ubuhemu urugo mu busambanyi Nibyo bituranga Nkora iki ndeka ikiko nanjye ndi umwe muri abo Gusa kuko nzi neza yuko nyiri impuhwe nyiri bambe Fukamye imbere yawe n'umutima wanjye wose ngira nti Umunyabyaha mana mbabarira ibyaha byanjye unyiyoborere inzira y'ukuri mbe mu byaha Maze izina rye ryandikwe mu gitabo cy'ubugingo Jini Sevya n'ama Tuzabe turi mu buzaba warakariye ku munsi w'imperuka Ubwo ni bwo busabe bwanjye ishara Uwiteka icyadushakaho no gukora ibyiza Ariko nitwumva kuko ikibi kiraganza icyiza None dore Nakiri dusigaje urete gucirirwa Uwiteka tukarimbuka Turi tw'umujinya Turi tw'uburakari Mahoro kubatuye isi Herezo ryiza kuri Heavy Gangs Nabandi bose bari munsi yo gushaka kwa R MOPS